Ngoma. Naho mu Rwanda, Mutabaruka nawe ngo agende yereka abantu inyinya, kubera ari we wayigize bwa mbere. Agenda yereka abantu inyinya, abakobwa bose abereka inyinya. Kenshi. Karame Mutabaruka, Kenshi. Umwana w'inyinya. Kongo ifite ubutaka bwa M23, yanze kubuyiha. Akase. Ko Mutabaruzi, ko nari nzi ko ufite inyinya wana. Twe tuba tuzifite twebwe. Ntabwo nari mbizi. Wana, twe tuba Imyaka yose dukoranye igera muri 20 n'ingahe, mayi nka ya data. Twe tuba tuzifite. Ni za zindi z'ibimane. Uzi ko nanjye ndibuze kujya gukurishamo iri ryinyo zikaba nka korali? Uyu wundi iyo uzifite uba uri naturel. Nese nzakura umwe afite inyinya, wagira ngo ni amagora, nanjye amenyo arafatanye wagira ngo ni intete z'ibigori. Abafatanye kandi agaragara nabi iyo ufite akanyinya. Numvishe ngo abakobwa bakunda bafite inyinya zimeze nk'ibibuno. Ryihorere. Nk'imisate y'ikibuno. Tangiye kurengera ariko. Se ko mbona uwo ari wese agusekera, njye nta n'uwanyereka inyinya, mwerekana inyinya mwese. Tuba tuzifite twebwe. Ibyo reka tubireke, twigere kuri M23. Urajya kuri M23 sisiko njye ndi kwinyinya. Wese inyaniswa. M23. Umva we Kenshi. Yego yego. Reka tuve ku nyinya, twigire muri Kongo. Ntango ngiye muri Kongo. Uraguma ku nyinya se niyanyu? Oya, ntango najya muri Kongo. Nimba tugiye mu makuru tukavuga ku inyinya, ni gute uhindura ngo tujye kuri M23? Mutabarwa. Ndakwiyamye. Kenshi. Simvuka iwanyu, uri kumva? Uraseka iki turi mu makuru? Amakuru, icyambere, amakuru si comedy, amakuru si ikinamico. Uraseka iki turi mu makuru? Ni turi muri Genesis, uraseka iki? Amakuru ajyana n'ibyishimo. Aha ntabwo turi kwishima, turi kubwira Abanyarwanda ibiri live. Reka twigire muri Kongo. Nakubwiye ati sinjya muri Kongo. Urashaka ngo tuvuge kuki? Nta kintu mvugaho saa izi ngizi. Radiyo ndayikurekera. Radiyo One yashyizweho kugira ngo ijye itanga amakuru. Kandi sikunda amahane, kandi nakubwiye igihe wakuraga agasogi mu irushanwa. Ibya gasogi ubizanye mute? Ukunda amahane. Ibya gasogi ubizanye mute? Ukunda amahane. Gasogi ndongera nyisheshe 100%. Iriya fan club yitwa Urubambyi. We na Sinashyiriyeho gasogi. Ceceka manze ngusobanure. Nta kipe ufite. Wowe uyifite se uyishesha buri munsi, imaze iki? We, ikintu bavuga ngo ufite, ngo ugende urata mu nzira, ngo ni inyinya. Kandi ubwo Uri uratangiye Mutabaruka. nanone. Eh? Uratangiye nanone. Tubireke. Uratangiye Kenisi. Tubireke. Kenisi. Tubireke. Oya Kenisi. Mutabaruka. Kenisi. Mutabaruka. Reka tujye mu makuru. Ese amakuru turayavuga turi gutongana gutya? Muri Kongo ngo M23 yabikajije, ndabona yafashe Goma. Naho mu Rwanda, Mutabaruka nawe ngo agende yereka abantu inyinya, kubera ari we wayigize bwa mbere. Agenda yereka abantu inyinya, abakobwa bose abereka inyinya. Kenisi. Karame Mutabaruka. Kenisi. Umwana w'inyinya. Eh? Turavuga amakuru cyangwa turavuga inyuma? Turavuga inyinya, uri kumva? Akira nitahire. Ubundi se Radio One ni yasiko, ni ya nyoko?